abantu bafite imipango myinshi kandi b'abakirisitu itari myiza. Umusore agapanga ukuntu azatereta umukobwa akamugusha mu byaha. Umuntu Imana iri kumwezi imutegura nk'umugeni atararushyikira ngo arwumve, ntago yamujyana ngo ajye no mu ijuru, ntago yarijyamo. Iramute Nshuti mukunzi wa Mama Charlene Official, tuguhaye ikaze kandi twizera kumeze neza cyane mu bice urimo by'isi bitandukanye, abari muri Amerika zombi, abari mu majyaruguru y'Iburayi ndetse n'Uburayi bwose, abari mu Burusiya, bari mu migabane itandukanye za Oceania, Aziya ndetse n'umugabane wacu wa Afrika. Twizere ko mugwe neza cyane kandi mumeze neza. Tuguhaye ikaze nanone kuri Mama Charlene Official. Amahoro y'Umwami Yesu atembere muri wowe. Hanyuma nge nitwa Isa Noel, ariko reka twakire Mama Charlene nawe abasuhuze. Ndabashuhuje cyane, amahoro y'Imana nabe murimo. Mama Charlene, uyu munsi tugiye kuganira nanone ku buhamya. Ubushize twabonye ku butumwa, ubushize twabonye ubutumwa buvuga cyane ku gukundana ndetse mukundane ku itegeko n'ibyangane ku mbaraga. N'ibyangane ku mbaraga. Uyu munsi turagaruka rero nanone ku butumwa Imana yaguhaye mu bihe byatambutse, ariko nanone urongera ubutunyuriremo kuko buratureba n'ubutumwa budasaza. Yego, twifuje nyine kugenda tubutanga kugira ngo abakurikirana Mama Charlene Official bazabukurikirane bwose. Uyu munsi ubwo ndi bubagezeho ni ubutumwa buvuga ngo mu mishinga ufite ujye uteganya no gupfa. Ni ubutumwa wagiye utanga mu bihe bitandukanye, abantu benshi bakagenda bavuga bati watangira kuvuga iyo topic ugiye kubabwira, cyangwa se bagahita barebana ngo barebana ati dore wa undi aje kutubikira urupfu. Kanwa kabi. Bagitaga kanwa kabi. Kera nkitangira kubutanga ubu butumwa banyitaga kanwa kabi, kanwa kabaraje. Kubera ko navugaga ngo mu mishinga ufite uteganye no gupfa. Byari ibintu bumvaga bibashaririye cyane. Bumvaga ari ibintu bigoye, ariko batangiye kujya bashyingura kubera impanuka za moto, impanuka za kwasiteri, yanyereye yituye hasi, basanze yapfuye, batangiye kubibona. Ubu ngubu aho nari isigaye mbuvuga bahitaga batega amatwi hanyuma bakumva. Yego, bwabaga ari ubutumwa bubika abageni cyane. Ni ubutumwa Imana yabwiraga abantu ko bajya bateganya bagapanga imishinga, ariko gupfa ntibamenye ko bazapfa. Urupfu ruca mu mishinga, imishinga igasigara, urupfu rugakomeza. Imana yari yashatse kubabwira ngo bajye batekereza ko bazapfa, kandi mu gutekereza ko bazapfa nibabiteganya bazateganya n'iherezo ryabo. Bivuga ngo nimba bari mu bucuruzi, nimba bari mu kazi runaka, nimba bari mu buzima bwa buri munsi bapanga iby'ejo n'ejo bundi, bajye bamenya ko isaha n'isaha bashobora gukurwa mu mubiri, hanyuma bite ku iherezo ryabo. Yego, bwari ubutumwa bukakaye, ndetse ni nabwo tugiye kugarukaho. Abantu baridegembya. Iyo umuntu ari muzima aba yumva atapfa, kimwe nuko iyo umuntu ari muzima aba yumva atarwara. Umuntu niko ateye. Iyo umuntu ashonje agira ngo nta biri bumuhaze ari bubone, kandi iyo umuntu yahaze cyane agira ngo ntateze kongera kugira gute, ntateze kongera gusonza. Nuko umuntu ateye. Iyo umuntu ari muzima nta gicurane arwaye, aba yumva gupfa bitamureba, bireba abandi. Icyo gihe rero bigatuma yirara. Kandi burya urupfu warabibonye ruratungurana. Rugutungura uvuye kurangura ibyo waranguje batarakwishyura. Ruguhengera uvuye mu Bushinwa cyangwa Dubai umaze gutanga imari, rukakujyana utagiye kwishyuza. Ruguhengera umaze kudefanda cyangwa umaze ni graduation ntumbaze, ugiye kwambara iriya kanzu cyangwa umaze kuyikubitamo. Ruguhengera abana bawe bose bageze igihe cyo gushyingirwa, rukakujyana. Ruguhengera utangiye umushinga w'ubukwe, ugiye kubana n'uwo mwakundanye, uvuye kuti kanzu y'abageni cyane no gukodesha, cyangwa rukakujyana ujyanye uri kugura amajyambere,
ntabwo rugira isoni cyangwa rukakujyana ujyanye n'abandi kubashyingura ngo ngwiki ni rubi kandi ibyo ntibyigisha abantu abantu bapfana imishinga ariko twebwe tuyisigaranye ntitumenye ko nabo tuzabasanga aho bagiye ugasanga umuntu arapanga iterambere ririmo amanyanga umuntu agapanga ukuntu agiye kwaka divorce akajugunya umugore akibanira n'umwana ukeye akabipanga ariko akirengagiza ko ashobora gukakirana na kwasiteri cyangwa ikamyo ikamuca hejuru umuntu agapanga ukuntu azagavura n'ukuntu azabinyuza ku mupaka adasoze agapanga ukuntu azajya biba kuko barabikora akabipanga ntamenye ko moto ishobora kuzamwanura atarabigeraho abantu bafite imipango myinshi kandi b'abakirisitu itari myiza umusore agapanga ukuntu azatereta umukobwa akamugusha mu byaha umukobwa agatereta agapanga ukuntu azagusha umusore w'umutego agapanga ukuntu azamugerekaho indi itariye agapanga ukuntu azajya ntayitwita azayikuramo agapanga ukuntu namutera inda azajya kuyimukuzamo kandi urupfu ntabwo rukureka ngo imishinga yawe uyishyire mu bikorwa ntiwarubwira ngo dore ngiye nkiri muto ntiwarubwira ngo dore nari ngiye gushyingiza umwana wanjye ntiwarubwira ngo nari ifite umushinga na sheri wanjye ntiwarubwira ngo dore ndatwite ntiwarubwira ngo bazarerwa nande nta mbabazi nta mpuhwe rufite nta muntu ujya urugurira nta n'umuntu rugirira impuhwe Imana ibishaka ko mu buzima bwa buri munsi tugenda twejejwe kandi dutunganyijwe twikiranura n'abo dufitanye ibibazo tukaba abantu bafite ingeso nziza kandi kuba beza tukabihirembanira isaha ku isaha azasaba imbabazi tukabireka kamenya ko wapfa atarazi gusaba ahubwo wewe zimuhe atarazi gusaba azabanza ze nawe niwe wangiriye nabi ukibagirwa ko ushobora gupfa mufitanye amakimbirane Imana ibishaka yuko dukorera isi nk'abazayivamo tugakorera ijuru nk'abazaritaha ariko ubona atari ko bimeze hagati muri twe abantu baradamaraye buryo iyo urupfu rutwaye umuturanyi wawe ruba rukubwiye ngo ube tayari nanjye ejo nzaza yego ndikumva gitumo y'urupfu iteye ubwoba gihe kimwe ngo Yobo yakiriye ya makuru menshi ya za gitumo amashyo yapfuye y'inka abana umuriro wabitwitse bahiriye mu kabyiniro ni gute uyu muntu ashobora guhora yiteguye uyu mwanzi uza gitumo rero ntago navuga ko urupfu ari umwanzi ahubwo urupfu ni intumwa urundi urupfu nakagaba Imana itumite igenda unzanire uyu sha genda unzanire n'uyu kuko burya ntago urupfu rwikoresha rukoreshwa n'Imana ni nayo irukontorora burya niyo mpamvu iyo ruje igihe kitaragera bwite havesi iyo ruje igihe kitaragera ndakurahiye naho waba uri muri moruge ihita irutegeka itivaho genda Imana ikakuzura urupfu rero ntago ni intumwa y'Imana mu ntumwa Imana ifite na rupfa abamo rupfu yubahwe nagatsirwe nubwo ntarwubaha n'ubundi nyine ntago ari intumwa y'Imana kuko yubahwe gute nuko azi gucecekesha ndigabo n'abantu barikakaje bari aho ngaho akaza akabacogoza ati mwe mutuje rero urupfu ni ikintu gikomeye kandi umuntu wese aba akwiye gutekerezaho ndakubaza iki kintu hari igihe usanga abantu rimwe na rimwe iyo uvuze urupfu nk'uko wabivugaga ukabona baraguhema bavuga kuri no kubatera ubwoba kubera iki abantu batinya amakuru yerekeranye kandi bakaririmba ngo bazajya mu ijuru najyaga mbibona ukabona nk'umuhanuzi arahagurutse ngo mbonye igare hari amagare 3 abantu twacinarezo kubera iki batinya iyi ntumwa reka rero nkubwire kuva mu mubiri biraryana burya niyo umuntu Imana yamaze kumutegura ko agomba gupfa hari ubundi buzima Imana iba yamaze kwestara muri we kuko kuva mu mubiri ni ibintu bikomeye kuva muri iki kibibiri kigira imbaraga kugira ngo ugitsinde wakire gupfa kuko Imana ntigitwara utabishaka
buryo uzarebe n'abantu iyo bari hano barimo barasenga Mana muntu wacu mugarure hari igihe bazubaza bakabona yagarutse batawe yewe akazanza mukakabaka n'ibyo kurya Imana ikamujyana ikamubiba nk'ibya Hezekiya nawe Imana yongereye niyo umuntu Imana iri kumwezi imutegura nk'umugeni atararushyikira ngo arwumve ntago yamujyana ngo ajye no mu ijuru ntago yarijyamo iramutegura ikamukuramo mfite abana ikamukuramo umugabo wanjye ikamukuramo ibyo size ikamukuramo bazarerwa na mukase ikamwereka igihugu umuntu ugiye gupfa watunze amaso ijuru akaba yagaruka muri uko kuzimu kw'isi umuntu wabonye igishura cya Yesu ikamukora ku maso akabona aho agiye ahita avuga ati banguka impamvu dutinya urupfu nuko turi muri iki kibiri ariko Imana ikugiriye ubuntu mu buryo bw'umwuka ikakwereka mu ijuru uru rubiri uba ubona ngo ari inyo niyo mpamvu niyo abantu bagusengera ngo bakugarura ngo Mana umuntu wacu ahanini abagenda babwira ngo aba bantu koko bandetse nkigendera kuko ahava n'aho ajya ababona ari heza ikindi gituma abantu batinya gupfa ni ibyaha bagira kubera yuko abazi ko amanyanga ye n'ibidega bye vuga ati mpfuye nepfiriya nakatira ni ibintu bibiri rero bituma umuntu ashobora gutinya urupfu uru rupfu kuva muri uyu mubiri birababaza kereka umuntu Imana ishaka kujyana ikindi abantu bagira amanyanga burya umuntu uzumva haza amagara akavuga ati nushaka uzugira ute unjyane ujye umenya ngo yamaze kwambikana impeta n'Imana kandi urwo rwego ntago rupfa kugeramo buri wese hari abantu bihaga urumva kubu hari igihe nabagaho kubera inzara ubukene nirirwa saba Imana gupfa buri munsi Mana wanyejeje ukanyura Mana ko nagukoreye wantwaye we hirwa mbisaba nabisabaga kuko inzara yanyishe nkabisaba kubera inkoni zanyishe nkabisaba ko barimo bararira nabuze icyo mbaha ariko se ubu narusaba ntubona Imana ubishatse kuntwara ishobora kunyeza mu ibanga rwose ukumva ngo mama Sharene ngo pya ariko ubu urabona Imana yazi ikambwira ngo iyeze nkujyanere nayibwiye reka ayivani wanjye gupfeyana uwo mutima ngo ayivani wanjye Sharirene wanjye ntago warijyamo niyo mpamvu burya Imana ifite ahantu ihurira n'abantu bayo ikaburiza igare bajya gupfa bakagenda by'umuhango ibindi yarabirangije kuva muri uyu mubiri rero biragoye cyane ariko nta mukirisitu bukwiye gutinya urupfu kuko urupfu Imana yarugize irembo nta muntu uzagenda nka Enoki uko yagiye mu igare ry'umuriro twese tuzacepfira na kirisitu niho yanyuze yego ndumva ni ubutumwa mu by'ukuri bukomeye kandi isi ya none ikeneye kumva kuko usanga mu byo bakora ntabwo bateganya urupfu reka wenda tugereze umwanya muri rusange utubwire ubu butumwa Imana iguhe umugisha reka turebe mu migani 27 umurongo wa mbere dusome mu izina rya Yesu ijambo rijyanye n'ubu butumwa ntukiratane ibyejo kuko utazi icyo uwo munsi uzacyana ntukiratane ibyejo kuko utazi icyo uwo munsi uzacyana bucyana ayandi aya ni amagambo Imana yampaye irimo irambwira ngo umbwirire abantu banjye ngo mu mishinga ufite ujye uteganya no gupfa ubu butumwa Imana yabumpaye muri 2016 yabumpaye muri 2016 nagiye ahantu kwigisha ngeze muri korari yaho Imana irambwira ngo babwire ngo umugeni aratashye mpita mbibabwira ngo Imana irambwiye ngo umugeni aratashye hashize iminsi mike cyane barambwira ngo wa mugeni Imana yavuze aratashye yari umumotari yishwe na moto burangije nsubirayo kuri uwo mudugudu bantumiye muri groupe hanyuma mpageze Imana irambwira ngo bwira iyi groupe ngo bambwirire ngo umugeni aratashye hanyuma ndataha
umumotari wantwaye icyo gihe ngeze kuri moto ye ijwi rirambwira ngo mubwire ngo Imana yaguhaye ijuru. Uwo mumotari yangejeje mu rugo, ndibuka ko cyari igihe cy'umuganda, yari yazindutse mu gitondo arantahana, ari umupapa ufite abana bageze mu 8. Hanyuma ku mugoroba barampamagara barambwira bati wa mugeni yatashye, hatashye wa mupapa wagutahanye kuri moto imaze kumwica. Njya handi kundi mudugudu bantumiye muri korari, bari bafite sorte abaririmbyi. Mpageze Imana irambwira ngo babwire ngo umugeni aratashye. Mbwira Imana ntari ko ugira ngo abantu bazagire ngo nkunda bapfa ahantu hose ngo umugeni. Hanyuma irambwira ngo babwire ngo umugeni aratashye. Ndababwira nti rero Imana irambwiye ngo umugeni aratashye. Hari kuwa gatanu, kuwa kabiri barampamagara ngo uwa mugeni aratashye, agiye ari umumotari asize umugore bamaze gukorana ubukwe. Ndangije ngiye ahantu handi muri izi ntara z'iwacu kwigisha igiterane, ariko cyumweru ndababwira ngo mbese mbaha ubu butumwa. Ndababwira ni hano iwanyu bajya bapfa? Barambwira ngo barapfa kuko hari umusore wishe nyirakuru amwicishije ishoka. Hanyuma shingiye kuri ibyo nagiye numva ijwi rirambwira ngo umbwirire abantu banjye ngo mu mishinga mufite mujye muteganya no gupfa. Imana imbwira urupfu yararumbwiye nsanga ndi kurubona koko. Urupfu ni rubi, ruguhengera urangije kaminuza utarishyura yo watanze, bagutanzeho ari ababyeyi n'abandi, rukakujyana udakoze ukwezi na kumwe, ni urugome. Ruguhengera utangiye gukora utaranayarya rukaba rurakujyanye. Urupfu niko rumeze. Ruguhengera abasore bawe n'inkumi ugeze igihe cyo gushyingira, bagiye gushyingirwa, bandi bagiye no gusabwa, ugiye kubategera urugori, ugiye kubabyaza umusaruro w'imbaraga wabatanzeho, rukakujyana utabategeye urugori, utarabareza akaba ari urwambara. Niko rumeze. Urupfu ruguhengera umaze kuzuza amazu yawe, kredi itakirimo. Wibuka ukuntu wishyuraga, umuntu akishyura kredi akajya arya intoryi, yagera igihe cyo kuyiryamamo yaramaze kwishyura, agiye kurya inyama rukamujyana atayirayemo ijoro na rimwe yaramaze kwishyura. Urupfu ni urugome. Rutandukanya abashakanye bakundana, rugatandukanya umugore wikundiraga umugabo, rugatwara umugabo wikundiraga umugore we. Urupfu ruguhengera uvuye kuranguza no kurangura, rukakujyana utacuruje, rukakujyana batakwishyuye. Urupfu nta mbabazi rugira. Uhiga umuhiga uti nzagirira gutya mama, rukakujyana ntabyo ukoze, cyangwa mama wagapfa ntabyo umukoreye. Urupfu rero nta mpuhwe rugira. Ntago rutwara abashaje ngo abakiri bato rubareke, ntago rutwara abangana n'abakundanye rurabajyana. Ruguhengera uwo wakoye mumaze kwicarana mu gisharagati, mumaze kumusaba no kumukwa, rukakujyana utaramugeza mu rugo, mumaze kwambikana impeta ngo tuzabana uruzira herezo, umwe agatandukana n'undi. Urupfu ni rubi. Urupfu rutwara umwana, rugatwara umwana mutoya, umubyeyi agasigara yihebye. Urupfu rujyana umubyeyi, umwana agakura atazi ababyeyi be. Urupfu ni urugome. Ntago rwana kubabarira ngo rureka yo warunzu yarye, ntirwana kureka ngo yo wakoreye ugenda uyisegure. Urupfu ni rubi. Ntamuwe rugira. Umuntu aranyerera ngo yapfuye, akarwara gatoya tamaze guhera umwuka, rukujyana utunguranye, rukakujyana bakigushaka, rukakujyana aribwo utangiye kugira umumaro n'umusaruro. Naho Imana yambwiye ngo umbwirire abantu banjye ngo mu mishinga bafite bajya bateganya no gupfa. Hanyuma se uvuga ngo duteganye iki? Ese wateganya iki? Ndi muri ubu buzima nateganya iki? Ese nabipanga gute? Nk'umukristo wabigenza gute? Ndabwira abanyiraho nzihana ejo, ni mwebwe ndi kubwira ngo uzihana ejo, ngo azabanza gusaba imbabazi, ngo uzaba watura, uzaba uhigura imihigo,
reka nkubwire, Imana niguha umunsi ujye uharanira kuwukoramo ibyiza. Imana niguha ukwezi ujye uharanira kukubamo ukora ibyo gukiranuka. Nubona Imana ikwinjije mu mwaka ujye uharanira kuba mwiza, kandi nubona Imana iguhaye umunsi ujye wiyambura umwambaro w'ububi, ntukabe mubi ngo wiyongezeho ububi, kuko iminsi yawe irabaze, kandi naho wananirana hose urupfu rwo ntago uzarunanira. Imana irashaka ko utaba umuntu nyiranzihana ejo. Ntago Imana ishaka ko ubaho nk'utagira iwawe aho uzataha. Mbibutse ko muri iyi si turahacumbitse, hari ahandi hantu twateguriwe gakondo mu mugabane w'abera, aho Imana yatwubakiye amazu. Yesu yavuze ngo iki? Yaravuze ngo ndagiye, ntago mbasize nk'imfubyi, ngiye kubategurira hanyu, aho ngiye kuba namwe muzabeyo. Haravuga ngo hari amazu menshi iyo atahaba nari kubibabwira. Haleluya. Hari ahandi hantu wibaho nk'umuntu ufite umubumbe uzaturamo kugeza ibihe byose. Mureke mbabwire, hari abantu usigaye mbona badakijijwe wenda b'abapagani. Mana yo mu ijuru we, umuntu w'umukobwa akambara agashati akakambara konyine akageza hano. Nkavuga inti ariko nk'uyu nk'imirambo y'abagabo yikoreye ku mutwe yagiye yereka ariya matako ye n'amaguru ye n'ariya mabuno ye, kuko ntabwo abizi. Buriya nta muntu arashyingura rusororo ngo ajye kureba abakobwa baharyamye kandi beza bamurusha itako. Ukabona ni bantu ntibindeba, baragenda biryagagura, baragenda bidunda. Umusore ati ngiye mfite agatuza, bameze gutya. Ni ukuri birambabaza. Kuki uherekeza mugenzi wawe w'urubyiruko ntiwibaze ko aho aza agiye nawe wajyayo? Kuki abakobwa uherekeza mu ngana batagusigira isomo? Kuki abasore uri guherekeza b'abasitare bakomeye kuki batagusigira isomo? Kubera iki? Kuki abashumba uherekeza bitaguha isomo? Kuki abagore bagenzi bawe uri guherekeza bitaguha isomo? Kuki impanuka ziri kuba zitagusigira isomo? Uri umuntu ukikwiye kugambirira nabi? Uri umuntu wari ukwiye kuguma mu magambo? Uri umuntu wari ukwiye kuba ugeze iki gihe utarakizwa ngo wakire Yesu? Yakuzaniye ibigukangura, akwereka ibikubwiriza. Imana yashakaga ibintu bibiri, ngo mbese upfuye wajya he? Irambwira ngo mu buzima bwacu duteganya aho tuzajya nidupfa. Ngewe Imana imbwira ngo mujye muteganya gupfa. Ntago yambwiye ngo uzategura umwobo bazagushyinguramo, ntago yambwiye ngo uzategura isanduku uzajyamo. Yarambwiye ngo ujye utegura ngo mpfuye najya he. Pfuye najya he n'abagabo b'abandi ntwara? Pfuye najya he n'ingo z'abandi ndi gusenya? Pfuye najya hehe n'abakobwa natendetse abo nabwiye bose ngo nzabagira abagore? Pfuye najya he n'abasore b'abandi mbeshya? Pfuye najya he n'amadeni nanze kwishyura afite uburyo? Pfuye najya hehe n'imihigo nahize sinyihigure? Pfuye najya hehe n'uduhege n'injyamo nkajya kunywa inzoga nkahekenya shikarete? Pfuye najya hehe n'umugore wanjye nca inyuma? Pfuye najya hehe n'umugabo wanjye nca inyuma? Pfuye najya hehe ko ntagikijijwe? Pfuye najya he ko umurimo nawuhagaritse naherekezwa n'iyihe mirimo? Pfuye najya he n'ubwambuzi bw'umunzani? Pfuye najya he na fagitire z'abanyamitwe ndi umukirisitu? Pfuye najya hehe no kutamenya kwitanga mu nzu y'Imana n'icyacumi nkaba ntagitanga? Pfuye najya hehe n'imisoro ya leta nirirwa nyereza ndi umurokore? Pfuye najya hehe kuko kubera kwibisha umunzani? Pfuye najya hehe n'ukuntu ngenda mbeshya ngo ibi birahenda kandi bidahenda? Pfuye najya hehe nk'umukirisitu? Najya hehe korari narayivuyemo? Najya hehe umurimo w'Imana narawutaye umugongo? Najya hehe nabo nafungishije mbabeshyeye? Najya hehe nabo nageretseho amadosiye mbahimbiye? Najya hehe n'abantu nirirwa nteranya? Najya hehe no kubara inkuru ntahagazeho? Najya hehe no gushyushya inkuru za mugenzi wanjye? Najya hehe no kwishimira amakuba y'abandi? Najya hehe n'ururimi rwanjye runduta? Upfuye wajya he? Wajya he? Ni iki Imana yashakaga kukubwira?
ndumva ashaka kukubwira ngo uzapfa nanjye nzapfa. Ngahita ubitekereza ukimara kwakira ubu butumwa. Upfuye wajya he koko? Buri wese agomba kugenda naho azajya ntapfa. Kandi wikumva yuko urupfu ari ikintu kizava kure. Menya ngo urupfu ntirutinya kwinjira ku mupaka. Urupfu ntirutinya kwinjira ahari uburinzi. Urupfu ntirwatinya kwicara muri saro yawe. Urupfu nubwo inzu yawe ari amakaro rurwinjiramo. Nubwo urya ibirinda indwara n'ibitera imbaraga, urupfu ntirwabihabuka. Urupfu aho wicaye muricaranya, aho ugenda muragenda, aho uryama muraryamana, aho uri muri biro muri kumwe. Urupfu iyo uri hejuru rujya hejuru, wajya hasi rukajya hasi, watambika rugatambika, kuko rufite ubushobozi n'imbaraga zo kugusanga aho uri. Iyo amahoro ibishimire, buri wese ngaho niyitekerezeho nonaha, tunganya ibidatunganyije n'imihigo uyihigure. Burya moto nawe yakubasha, ikamyo yaguca hejuru bikemera. Abarozi baguheza umwuka nk'uko bagiye baheza abantu umwuka, wanyerera ku makaro ugakuba ijosi, wapfa burya nanjye napfa. Buri wese yite ku iherezo rye. Twige gukora neza mu miryango yacu, twige gukora neza mu itorero, twige no gukora neza mu gihugu cyacu, tuba abanyamugisha kandi tuzanire n'abandi umugisha. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Upfuye najya hehe? Ese wowe upfuye uri kutwumva, uri kutureba, wowe wajya hehe? Masharene, murakoze cyane kubw'ubutumwa muduhaye. Hanyuma sinzi nimba hari icyo wenda mwavuga tugana ku musozo. Ikintu navuga nta kintu usibye kwita ku iherezo ryacu, kuko tumaze iminsi dushyingura abantu bacu batandukanye bagiye bazira ibintu byinshi. Kibazo ikintu mpfa n'abantu, Imana ituma umuntu ngo bwira abantu mwezwe nk'ibyo maze iminsi numva ngo babateye ubwoba. Ntabwo ari ukubatera ubwoba, urupfu turarubona. Turi kubona abakozi b'Imana turi kugenda dushyingura. Umuntu wese yezwe naho impanda itavuga, ariko urupfu rwegereye buri wese. Duharanire kuba abantu beza, duharanire kuba abantu beza, b'abanyamugisha, b'abanyamumaro. Uturiyeho ashira inzara, utunyweyeho ashira inyota, uduciyeho ntitumubera amahwa y'imishubi, ntitumubera imifatangwe, ntihagire abantu bicuza kuba twaramenyanye nawe. Uwamenye agirira umugisha kuri nge, nanjye abona amenye mbagirireho umugisha. Buri wese abe urwego rwa mugenzi we, nkuzamukireho nzamukireho, hanyuma tube abantu bagirira abandi umumaro. Isi twishimire, n'ijuru ritwishimire. Ubundi ikindi ndumva ashaka kubasengera Imana, Imana y'amahoro, Imana ifite igitinyiro gikomeye, Imana ibera hose icyarimwe. Ni wowe udutumyeho aya magambo akomeye, kugira ngo abana bawe bere kandi batunganwe, kugira ngo ho buri wese urupfu ruzamusanga azabe yiteguye. Tuzajya muri ya mazu meza watwubakiye. Ndasengera abakurikiranye iki kiganiro n'ubu butumwa, ubahe mwami guhinduka no guhindukira, ubahe kuba maso, ubahe kwirinda, ubarinde kubaho nk'abatazapfa, ubarinde kubaho nk'abatagira ubayobora, ahubwo ubahe kuguhindira umushyitsi isaha yose, kugira ngo tuzicarane mu bwami. Suka imbaraga ku bantu bawe, suka imbaraga mu miryango yacu, suka imbaraga mu itorero no mu gihugu. Rambura ikiganza cyawe, ugira byinshi utunganya mu bugingo. Sabiye abantu bawe bose Mana, ubahezagire mu buryo bwose. Cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu. Amen. Amen, amen. Imana ishimwe cyane, guha umugisha kuri wowe warudukurikiye kuri Mama Charlene Official. Mushimira cyane Mama Charlene, mushimira cyane. Koze cyane nawe. Mukore subscribe, mujye mubona inyigisho, ubuhamya, ubutumwa n'ibindi byiza byinshi cyane binyura kuri iyi channel ya YouTube. Hanyuma rero Imana ibahe umugisha. Nge nari Isa Noel Kainijabo.